Yes, reka tujye dukaze kureba Evan 250 twizera ko byose ari sawa cyane nkuko bisanzwe kuri episode agatamo ngaho rero ibintu ni sawa cyane meze bitsemze wakazi meze neza nishimye ako bigaragara ko uyu munsi uri burye zimwe bayibitiza kabwana sha umva ahubwo afite ibibazo ndavana njya kwitekera kavange oya nzovu nukazaza ari kubeshya wowe tujya ufite ikibazo nurira mutoni na wowe tujya uragenda umugure uragenda umugure Heineken uragenda aragica ashaka aramuca ashaka arabe unuze kumurutisha imbedi yani murebe ubundi kenshi na kenshi iyo bigenze gutyo nta kibazo na kimwe kiba gihari nukubitwara uko nguko ariko rero bigaragara ko uyu munsi ariko Diane ararenganye urazirya niriza bavuganye ntabwo ariko nyine nundi urabizira bigenze gute what is the problem abushanzovu waragowe nukuri ubu ngo nugenera aragukubita ankubita ibicyayi induru gukubita undi Diane nako nuzaramukubita muto inde oya tubivugisha ukuri ntishyiremo umwana wa Rwanda ngo Diane ibiki niriza bavuganye Diane ararengana rero aza ko numva uri kwisobanura nkaho ufite ubwo arabufite reka nzavu uskaye twashwanaga nka nzovu nkahita ngati shanzovu uyu munsi ni mbiri nge nawe akahita amuga kuri telefone ngese tasheri wanje nguri hagana he ngo nagushyira akaburushete sheri wanje tukiyunga umva kangenda byose kuri nge nta kibazo mfite kuri Mutoni utagifite sivyo Mutoni kwa ndabizi nitukiva hano urahita umwambwa ati sheri wanje fata icyo ushaka ndavana mita nta ndavacira ndashaka kwitekera kavange akira nujya Sodoma nejo ni nuko urajya kwitekera kavange gute kavange wowe nujya sako dupinze urakira amafaranga niyo makize nujyayo njyaese nujyayo njya kwa Mutoni ese wafashe indi wafashe oya barimo harimo abataratanga uzafata gihe ki ngoki stories zirakaze ya za roketi umuntu wavuye mu bwinyo baraza ngo abantu ngaze Sodoma bazamuhereka ninde ngewe wavuye mu bwinyo ninde Diane yaragowe nuko reka twaje ura mwana w'umukobwa kuko uki baramuziza ikiko dutize telefone yawe tumurikishe ndabona fone yanjye kireka ni nyizane hari urumva Diane bamushaka w'ikiko yiza ko ari we umubwiye ari amagambo Diane koko aje Diane yigiza ko ikiganiro uyu munsi ashanze bonago nikonzo ubwo kweri nzabona rago ubuzima bwanjye koko umuntu ufite televiziyo kugira ngo utahe ujye kureba televiziyo yawe ubura ngaho gusa mwaretse ngiye sinzongera kujya mu matiku y'abagore ngiye kuzanita saa moya ndeba amakuru ya saa moya ya televiziyo y'u Rwanda nibigeza saa 3 ariko wowe utasamoya uri inkoko se utatashye izibura ibiri none ndebe ari televiziyo ivuga amakuru neza nkunda ngo yari Ndahiro Valesi pape ubwo twageraga mu Gashyekero bamandi basanzwe batega babakoze mu mukwabo Delphine bari ariko nawe bazagukora rimwe bazakuyora wowe ntiduzanyora abo nuzana musize yagiye kwitaba bashaka ya Sarabizi mwe muri ko yitabye yagiye kwitaba biri serious uyu ngo ababizi ni inshuti ya Diane ariko nanone bari abantu baba bafite amayeri menshi Diane uhe nako umugore wa Yakamwana oya Diane ivuganiye na Yaka mwari muri kumwe cyangwa mwavuganye turi kumwe bamuhamagara twe twicaranye ngana mu masandine ngo byageze bite komeza wowe uvuga reka ariko reka tubabyize ukuri Yakamwana kunbi yageze ubwo nindamukamamagaye Yakamwana telefone iwe nkumva bambwe inomero ni composé ndaba numva ko bamuhamagaye aravuga ati rero ntango naza kubita abana atazanye imyenda yanjye kuko ndabizi ninza amahita mu nkiramo yagiye kugenera ajya kubanza gufata imyenda ye ariko ibintu byose rero mwabigize content ibintu byose ni uku ibintu content murama ukajya nabonye ikiganiro bakora babikoramo murakina ikiganiro ki Yakamwana ibyo afite imyenda
mugakine man mugakine n'ibintu Nyamara bamuhamagaye amaze iminsi akora ikiganiro kwa Delphine ashobora kuba yamuteye umwaka amaze iminsi akora ikiganiro akora ibiki ngo yinje ngo Delphine afite umugore bagiye kubana ngo kwa gatatu uvuye mu nkambi ngo bazanye ngo ngaziyaka cyane ngo bazanabana rwose ngo banubake agiye kuza mu kaga ajya guhiga inzu ubwo azaza kwa gatatu bakabana kwa gatatu se ko azaza ari mu maboko y'ubushinjacyaha wenda bashaka kumurekura ega yakamwana ega tuye tuvugisha ukuri kwitaba ribu ntabwo uhita ufunga bashaka no kumuganiriza bakamugira inama bakubitiye akamwana ibyo wakoze gukubita umugore mutandukanye gutya na gutya bakamuganiza ntabwo kwa ndetse n'abantu bitaba ribu kandi bagataha akunze ku cyo kuzereka kuntu wowe uteye uri umunyama abagore nabo bazakwicira nta muntu urakubita ngo bakujyanye kugufunga nta bidego ujya ukora uri umunyamahoro mana ujya kuhura n'abagore batashobotse nawe urimo wakugira ngo ukubite umuntu wakwiruka nakwirukanka n'ukuri ariko gukubita umugore muri ibi wamushobora se ubwo hari imbaraga ugira noneho Diane yamenye dare nyinshi cyane muri Kigali hano amazu menshi ngo niwe wayamenye amadari yakoze ubufunda akora ubuyedi ngo uzi hari indirimbo azi abashi baririmba bagiye kumena beto na abayedi babida abaryakariho abaryakariho none arayitera neza ukumva ngo man ariko ujya wumva kime afite agufashe gutya wowe wibeshye ukazana ibintu by'intuzi yamuterura rimwe agafata kuri izo baro yazigira gutya yazimeneramo sembeze kandi bavuga ngo buriya ngo ivu rihoze ngo niryo rigira gute avuga buke ariko Diane nta n'ibiryiwe hakunze kwakirika ejo bundi muvugana uri kunyumvisha byari bimeze bite wumvishe bike ariko ngo mwaserereye ibintu byo kuvuga ngo ibi biganiro ngo mwabyanzuye ko ntacyo uzamukoraho ngewe ni uburenganzira bwiwe ngewe buriya hari amagambo abiri hari abantu ashobora kuza muri iki kibuga nk'uko Esther yaje yamara kugera ubwo amenyekanyije abadiaspora bari gukina no gutya kwaje kwa Paul rero Diane rero nawe niba ngombwa nindamuka mbonye ubushobozi ibiganiro yabivamo iyo umaze gukora ibiganiro byinshi maze rero uransetse maze reba kuntu ejo bundi wamubwiye amagambo abiri uramubwira ati se uzaza mu biganiro cyangwa uzaza wicara mu rugo yarakubwiye ngo ese uramutse urwaye wabaho gute tujye tugenda dukore cyangwa dukore twese uhita uvuga ngo ndabyanze undi ati ati ntabwo bizashoboka Nese ubundi reka nkweke reka nkubwire gukora utagiye mu biganiro ntabwo umuntu agiye ikindi akora kandi washaka kuza mu mihanda yatse gute tukaza nene tugakora imihanda ukora akazi kenshi nyine nk'uko twaje ushobora no kujya mu mihanda ugatega iki se ukaza mu gashyekero nk'aba Delphine ukagara imbere kwa Ndese ariko senzo wowe uziko Imana cyakoze ufite amateka cyakoze wenda kwa kundi bajya bavuga ngo mu ijuru ngo Imana izereka buri muntu sinema yundi sinema yawe uziko ushobora kuzafata umwanya munini ushobora kuzafata mbese no gufata telekomande bihutisha Imana izaruha sawa izabikanda gutya nzovu yes nawe uzazamo kwa Esther nzazamo uzazamo nawe none muri dosiye nanjye yangize kwa mama Queen ngeyo kwa Delphine ngeyo kwa Nyamenyo ngeyo se Nyamenya heze kwa Kabuga none baramufunze se ase ubwo rawe bose barabafunga bamufashe mu mukwa araba yarayibatera kubi cyane imyaka yo gufungwa yo rwose abayifite abayigi yo gacyo shanze vuna aragutinyaga iyo wagiraga gutya cyagiye none wabicitseho yo kwikora mu kibuno kahita ugira ngo none byagiye Esther ni utarafunzwe cyakoze uri mwaka wa nzovu mana Esther uzema mbatafunzwe se Esther ni wa muntu ntabwo mujyanye na Delphine Esther ntabwo yigeze ateka ngo abe yajya ku kabari hagarare Esther nimba ashaka kujya mu kabari akajoyinga akinywa inzoga yitonze yigure cyangwa undi ariko n'umugabo arimo kumugura yarangiza agahita afata moto agataha ntabwo Esther yavuze yakemwe nadusekeje urumva ngo se ngo reba ngo nkabura akagarara yaje ari mu pompaje
ubura wari kuganira iki ngo nango niba ari Hayisi Hotel Hayisi ura muhungu muremure munini iyo aza mwebwe mwari kuganira iki wari kumuganiriza ukuntu ujya kubomora n'ibiki oya mwari kuganira iki ne yuza muza mukaganira wari kumuganiriza nge ntabwo twari Cyongereza icyambere Kagarara inkoni Kagararisi yize segonderi so ni wayize inkoni iherege uriya nyine we uraye cyashaka nsanga mbikobwe ubwo ubushaka kuvuga ngo gukina buriya inkoni iherege nanjye none se ubu nibwiri gushya akoreka nkubyizo ko sibwiri gushya nshaka kuba ntazi icyongereza noneho nimba umuntu azi icyongereza siyo kumwebwe nabita ngo murinjije hari utwuma bakwambika tugusemurira none tugusemurira gutese none se umva uyu nguyu ni nk'urugero ngereba ndi kuvuga ntabwo uri kunyumva ibyo ndi kuvuga ko utwuma uramenya ndi kuvuga iki kuki unicana ninjije ahubwo uretse ibyo ngibyo niwafata nka miliyoni nk'ebyiri ukazima njye nkajya ngugenda inyuma ngagusemurira nose ubu ngubu nk'urugero kuki umuntu ajya gutereta umugore w'umuzungu uteka uragenda gute reka mbikubwire wamutereta kandi wambwira ukuntu nyine wamutereta icyo bita usemura uragenda ukamushyira nk'urugero nimba ngiye ahantu umugore w'umuzungu ari wa undi uzi icyongereza mbese ihe example mugenda umuzungu ceceka uri umuzungu ngaho mera okay ceceka njye ntacyo mvuga wowe uri umuzungu cameraman mbaza icyongereza Olivier ndamuha bitanu azaye muvugana ngaho ngura reka mbikubwenye ngura nyine uvuga mu cyongereza ende nagusebye muhagararanye utazi icyongereza wa muntu wamuhaye 5,000 cyangwa 10 uravugana na irwana ariko wowe gusiza amafaranga irwaneho nyine njyewe ndi umuzungu dore gutya ukamureka njye nshaka umusemuze nta cyongereza nzi wowe ubuteze uri umuzungu nkafata umuntu uzi icyongereza nyine utamubonye none ako kanya akugira n'amafaranga wowe nuvuga ngo utanga nayo musemuzi none akajya akavugana n'umuzungu bakavugana akabwitiri uriya muntu yagukunze amafaranga koti amacyana yangaye yewe akanshima none tugahita tugenda nkamwishyura tugahita tugenda tukagira ibyo dukora yewe nararize yewe ndashavura uzambera amateka uzambera urwibutso Nzovu none se umushuti wawe koko ubu ngubu ndetse tubigenza gutabwo turebe ngenda za kumuhamagara ndanze iki kiganiro urabona iyo witabye urwego rwa RIB bagushyizemo telefone yawe barayikwaka bayikuraho niramuke bayikompoze none se abangaba ibintu bari kuvuga koko nibyo koko yitabye muri sangiye bamuhamagaye no kuri twe turi kumwe muri kumwe yageze ahita avuga ati rero ntabwo naze nta myenda afite ndetse kuki yitwaje imyenda ngo nyine batamufunga yese yahamagara ndi arinde uyimuzanira acyambaye za kambambi yavanye kwa dusabese nta gakweto afuze gafunze yamenye imba yambaye kamambiri oya ngiye twa ejo wi yaka mungu wanjye umeze ute witabye se cyangwa ntabwo wagiye natamenya ubwenge jya mu gitondo ubwo ngubwo turahurira Sodoma nibura nkugura agapeti mitsingi sawa sawa hano mu gihe twasamoye yakamwana ntago azajya yesho cyo nibiki aravuze ngo azajya yesho ariko kanjye mbabyiza ukuri yakamwana nzamuherekeza bazagushyiramo oya nta muntu ujya uherekeza umuntu ujya hariya uramuherekeza bazagutamo uramuherekeza ukamugeza kuri RIB ibibazo ufunzwe nk'imyaka nka 20 mfungwa 20 hari umuntu nishe ari urugero ariko njyewe ndi kwibaza none se yakaba muhamagaye yanga kwitaba ngo azajya yeje kandi abimbwiye ariko ntukajye mukina n'ibintu kandi uko ugenda utinda kwitaba inzego niko amakosa yiyongera ariko none kuki kwishima kumva ko kandi bahita mujyana Sodoma kumugurira akantu rwose nabyuka yasinze kuki mukina why bamufunge maze kumugura agapeti mitsingi gakonje n'undi ejo nagenda ntabwo azagaruka urari umuciriye rwa pirata oya musubize ute
abyihoresha oya ariko uzi ko buriya njye mu nda hahita hanjya pe bamamagaye ngo no witabe ayiga mana witabe kiba kibazo kigeze kumbaza ngo ari we na Pateri ngo bakamubaza ngo ari inzovu na Pateri hapfe mundi ngo ninde wapfa ari inzovu kimbajije waravuze ngo mpita mwese mwapfa kuki se twese wadupfushije iyo nemeramo Pateri hari kubinda urukundo ese ko wavuze ngo twese twapfa ntitukiriho Pateri ariho na nzovu ariho nyine wowe warumbashije iki kibazo yarambashije ngo ari Pateri nawe ngo bakubaje ngo ninde wapfa ibyo warabibajije ko yarabibajije muri primaire aribo bavuga ibyo bintu yarambashije haranarakara icyo gihe iwo munsi yarandakariye arabyima imisere ndaguturika washaka kuvuga ko Pateri ariwe wapfa nawe rwose ibitekerezo yawe birakaze cyane ngo wambwira ninde wari gupfaza ntabwo mbizi njye ntabwo njya mpfusha umuntu ntose kuki warumbashije wowe ibyo bibazo niwe wari kubitekereza nkatekereza ngo ukize none se kuko mama we yaje gusura yari aje kureba mukecuru wanjye kwa mukecuru wanjye ari inama none mukecuru wanjye rero ko abakecuru baba baramenyere kwibera bonyine yabyanze tubamusubize mu cyaro ubu rero bamusubije mu rugo nyogokuru wose wari umuzanye bari muri famiye umusaza wa mama bari kubana ari Kacyiru none yabwiye ngo bamusubize mu rugo bamusubije mu rugo mama rero azataha kuwa gatatu ari uyu munsi kuwa kangahe uyu munsi ni kuwa mbere ejo ni kuwa kabiri tuzafata ya mafaranga ariko njye bambwiye ko ari kuwa gatatu tuzafata amafaranga asembeze byawe kuwa gatatu ese nzovu uzajyayo uryana turavana n'urajya kumusuhuza mama wese nazirije nzovu ngo nguke rero saa munani z'ijoro ko waje saa munani z'ijoro mu rugo kanzwe zisa nibwo utazi saa munani naje wogiye ki uzi ngo mbanze ngo njye kureba iwawe ukuntu hameze nkagera nkareba ukuntu iwawe hameze ukahita waraje se saa urabeshya njye naje iwawe saa munani z'ijoro uza kureba iwawe uko hameze ntabwo naje iwawe urabeshya ubwo rero kandi nzovu babajije ngo ntitubimenye erega turabizi saa munani murasura arabeshya nuko Esther aheruka iwawe cyangwa ntabwo aheruka iwawe Esther ntabwo aheruka iwawe kandi yaraje kureba nzovu reka se ho yaretse mbanze nkwereke mwahinduye umuryango twarinjiye dufungura n'icyumba ndabati se ino rido wayitwara uranyira namwe ngo urama 30 ngo nkurazi cyangwa ati merekeza imbere y'Imana uransebye nzovu nerekane n'ibintu noza kunana nane binafotoye nazira nirane bahani iri mu nguni gutya nkahita njye mu cyumba cyawe nkako ati noza naguza nta cyawe nyereka n'ibyanjye nikwereke mereza telefone yanjye yerekana nzovu nanga ko waje wanjye yeke ase ubo wanyweye ibi kandi rega afite telefone Diane unamenda henda ngo nkurazi unambwira ngo nkwiraze tuntu wamaze gupanga kugira ngo Diane nyange yawe nzovu njyamba numva njye nafata nk'urukweta nkufita mu mutwe wawe nanga kuntu utajya wemera ibintu ukagukuta se ngende runera wawe nanga ntujya wemera mani ibintu bye bari sawa genda waje wanjye gihe genda kubwo wazi wanjye ukancika wajurika kumera gutya ubwire ngo ririmba karirimbo kitwa Diane nzovu reka shaka ibimenyetso shamani ngo Diane nzovu mani yagira umuntu umusazi Diane ibiganiro jya bireba nzovu nabyo furate se sigiyo Diane afite furate nawe afite telefone ko nabyitanye ngo furate afite touch Esther nawe wari kubeshyera nzovu shano kuri kwimana n'imbere y'Imana ako nzovu kucyumana ubesha ibimenyetso biri waje mu rugo uturutse arewe uratsinzwe nta muntu wayimwohereje nibyo se koko erega byose ababizi oya nzovu jya nibyo se koko ni umuntu umweje kandi ko turi kumwe wese ugaragara njye ndi akabuni nawe ugaragara nawe rega ifoto ari kwiba alright so nuko nguko gatomba urumva sasa uko bimeze ibintu kori fresh kabisa nzovu ubungubu numwe mu bantu muri Kigali bazaje bicara bakubite mu kantu ka YouTube barebe televiziyo ibiganiro najyaga mbona mvuga nti nta touch njye kuzana birebera kuri flat internet se uza connecting aho internet gute
internet ariko nzagura wifi nzabigeza iriya yawe wayiguza ngaho kagura 15 nayo nzakagura ukazaza ugura wifi ya 5 buri kwezi uzaza uyireba se cyangwa uzaba wanyanditse uri Sodoma nzanyireba sama nica sambe zawe ndi iwanjye nicaye mu ntebe mbere reka rwose ariko rwose nicaye nk'abazungu comme Niko saa moya saa mbiri uzaba watashye ntabwo nzovu saa moya bari mu rugo ba Mutoni uzababroka nzababoroka n'abandi ariko araguka turavana itajya Sodoma ntabwo njyayo nzovu ndanga ngiye kuntu wagira uvugisha ukuri ntabwo njyayo ndagiye kugira gute se twari turi kuvuga muri kuvuga uburyo ki ndagura icyo kibiranya so nuwango icyo gihe saa 8 Nzovu ntabwo yivuga ko yaje iwawe ntabwo yivuga ko waje iwe naje wa nijoro yawe nukuri saa 8 z'ijoro waza saa 8 uba wafunze igipawu niba mwafunze oya ane nabwo ngo reka twaruye tujye mama wawe mu bantu ashaka kureba harimo na Nzovu inde mama wawe arasanzwe tunaziranye nta kibazo nuze se pateri pateri se mu maramuzi ntabwo wigeze wabwira ko ufite ntabwo ngiye mbwira mu rugo ngo mfite umusheri rero dutandukane nabyimenye se bikaba ibyanjye Nzovu bamumenye gute Nzovu nukuntu kumva Nzovu noneho mama yavuze ukuntu ngo cyagiye muri anniversaire ngo warize ariyo narize ni yaronera urabona mama yise turaziranye muri anniversaire ubwo uragerayo umubwire rero wari na televiziyo nari mfite numva wajyana mu ruhango namugura iromba se ziracyabaho zibaho zana 100 nanjye nshyireho 100 tumugurire ndetse wamuguriye nyine zana ufata 500 wamuguriye zana 100 nanjye nzana 100 tumugurire mama yayireba agiye cye ko bari mu kazi akazi nako tigakora oya agiye kuruhuka agiye kujya muri pansiyo oya mama akora bira byo gukoterana ntabwo mama se amafaranga nyine batasa 11 n'umufundi umukotezi si igifundi umukotezi bafata cya cyuma bakoresha ku meza nicyo bakoresha ugenda usigamo agasima ugira gutya se n'ubufundi oya n'ubuyede umufundi rero ntabwo bari umufundi ngo mama yakubaka inzu ntabwo yayubaka tayubakazi kuyikotera neza ukotera ibyo abafundi bubatse nimba ari amatafari ukagenda ubanza guca ukagenda ukotera gutya ukamanuka kugira ngo inzu ise neza azinze kuki utigeze wiga ubwubatsi ubwo se Nzovu yari kuzajya yurira saba wese akaba yubaka ziriya taje zo mu mujyi kwa Rubangura mbese kuki utabwize iki njye nzi ko nzaba umupolisi neza wabujijwe n'iki kumuha neza nzi Kigali wumvaga uzaba nk'iki wowe Nzovu yakubiye ko yagomba gukora automobile njyewe ibintu nateganyije ni harimo gukina umupira ariko bari kukugira muri umuna wa noza wandi wa muri umuna wawe uramuhungu ukina muri Barcelona none Messi se sinzi ni kuntu bamwita ufite ibisatsi ufite karumuna ke kakunda kumugika gufi akakunda kumugenda imbere uriya ni umwana simuzi uriya ubona se uriya nakaya imyaka noneho nyuma njya gukora ikizamini cya leta batuzaniraga ibyo tugomba guhitamo bitandukanye n'iby'ubu ngubu mekanike motomobile wari kumukanisha w'imodoka ukabona bari kuza gukura moteri nka za nyishwanya moteri ipima ibiro bingahe ni byinshi cyane 200 muzi ko buriya moteri bafata ibiti bagiye kuyizamura abagabo babiri bagafata hano na hano moteri y'imodoka iraremera urayizi se moteri y'imodoka nyine urayizi moteri nayimenya se kana modoka ingira none ese kuki uvuga ngo ifite ibiro 400 utayizi ntabwo mvuze 400 ni ipima ibiro bingahe base moteri yanza 200 moteri arigeze bafite n'amatoni kereka iyi kamyo moteri y'ikamyo gabure imodoka nta kuntu moteri y'imodoka ntoya yivatiri yanganya ibiro n'iyikamyo iyikamyo ni iremera cyane
ikamyo 1924. none se ubu ngubu ni ukuvuga ngo Esther nawe ubu ngubu aba ari muri harya ya channel yawe yitwa gute? ni Esther umwana wa kwa dadi umwana wa dadi ariko narayihinda ntabwo rirazina ndi kurishobora harya ngo mbere yitwa gute? ngo ni ngo washanitse wahinduye ngo yitwa Esther umwana wa kwa dadi. ego we ariko nakugira inama uriya mugabo wayigufunguriye we mugabo se ntabwo nshatse kumuvuga ariko rero nzovu wowe nta n'ubwo ubuzi n'uwari wapfuye arafata ikiganiro bakoze agatanga inkuru kugishyiraho ugasanga icyungu kuriya se oya ni amakosa biriya ntabwo ibyo bintu bizanongera ni ukuvuga ngo mbere ukuntu yitwaga se urekuye ni icyongereza ntabwo wanapfa kugishobora na nyiracyo se ntabyazi nawe ntabwo yarahinduye nyuma ngo come on shine with come on shine nimba ari shine asa umuntu wari wakugira inama kwita YouTube channel yawe iryo zina nini inyecuri yecerine ntuza uriya mwene wanyu bamwita Kibingo umuntu ugirwa inama na Kibingo ngo YouTube channel nawe ngo shine niyo dushayiningane ariko yari nziza nuko byananiraga kubivuga wowe YouTube channel uyita rya zina abantu bibonamo bakabwitenda n'umuntu ujya ku ibaze ariko shaka izina ritari izina ryawe wakwita channel ende wowe nuvuge nzovu vuga izina wakwita channel ariko ritari izina ryawe ritari izina ryawe shaka kubyitira umwana wanjye shaka kubyita sinshaka izina ry'umuntu izina wakwita gusa wenda ukavuga izina no kwita ngo Kigali TV show irahari oya nshaka gushyira akandi kantu niba arandi uyifite se Kigali TV show okay nshaka kwita Rwanda TV show iri hose nshaka kwita Rwanda 550 TV show nawe kubeshyira iki tubishakira urebe iriho cyakoze byo wereka muri wahita Rizembe TV show muze iyo sindayibona ubu n'abantu bari burebe uraza kubona barayiye Rizembe TV show cyangwa umwami w'abagore TV show kwita muze TV show muze TV show oya niwe wayishyira wasanga inariho na iyo ngiyo ako Rizembe oya uzayite umwami w'abagore TV show nawe uri muri abo bagore inde sinde ndakareka nshaka kwita naba ngiye mu mazange kwita ngo nahita reba nk'ubwanga agafuniko ureba kintu ugiye kwita ureba nk'agafuniko ushobora kuvuga ati agafuniko TV agafuniko TV show cyangwa yita Knowless TV show agacupa ngo ikesi TV show Knowless sino cyayimwe ko wageze kuri 5 ariko bura ufungo YouTube cyangwa kayita Knowless TV show burerwa ntabwo yakurega sari nzoga ya Bralirwa yitwa Knowless Knowless ni izina ry'umuntu nusira kanitwa Knowless ari inzoga usibye ko mwayise Knowless cyangwa nise nshaka kwita Amazi TV show Amazi TV show cyangwa ukayita Ivumbi TV show cyangwa Ivumbi TV show cyangwa umusaza cyangwa ibicu TV show ushaka banayita ibicu mu bicu ariko ejo rero ngo mwaratsinze igihe turimo nta gutakaza ntabwo tumeze nka peri mwatsinze iyi kipe ariko ni ikipe yo muri Kenya nayo yitwa gute kuko Kenya yoheje amakipe abiri yitwa Taskasi ntabwo ari Taskasi sinzi uko yitwa Gor Mahia twarayirushije ariko uzi umupira dufite ngo ni ugukozaho rimwe gusa inyuma ariko nawe uravuga ukagira ngo uri umuki ahubwo ukagira ngo umva unagiye kureba umupira ukagira ngo ari participa siyo runaka ugira mu kibuga uyafana pe njyewe ndapere cyane none se Sekafa uri kubibona gute yanafana rero ngiye Sekafa harimo amakipe akomeye iri Hilal zirimo Hilal irimo mu itsinda turimo Hilal zaza kwita none ariko ikipe mfite Hilal nshaka kuyijomba cyangwa tukanganya ubu rero ku mwanya wa kangahe oya hariya ni amanota bafata
twari dufite amanota 3 buri kipe dufite itsinda. APR mu itsinda irimo ifite ubusa bayikubise ibitego 5 mufererezo urandeye bitego. ariko ibyo biba bigushimisha kabisa. Rimwe Ibihe twagiranye bizambera urwibutso yewe nararize cyusa ndashavura.